gatarabivuga metero uyu mwana koko niba niba afite imyaka cumi n'itatu ejo izi zimakana zigiye n'umuntu arambwira ati ntabwo afite cumi n'itatu atafite cumi n'ine ijya kuba cumi n'itanu urumva ibinyamakuru bikandika cumi n'itatu bigamije ku ntacyo bigamije wenda bashobora kuba ari kubabyumvisha noneho nk'umwana ariko ibinyamakuru nasomye byagiyeyo biravuga cumi n'itatu noneho nkagaruka nkabaza nti umwavoka uburanire uyu mwana kubera iki ikiyemeye atigeze atanga inzitizi y'ikigero cy'imyaka uranyu mbese umwana niba atagejeje imyaka cumi n'ine kandi gukurikirana icyaha bihera ku myaka cumi n'ine ku cy'umwavoka we yaba ataratanze inzitizi y'ikigero cy'iburana kubatara kivuze nk'inzitizi ni uko yirengeje nicyo nacyetse none sida yaba ari umwavoka ko yaburaniye mu muhezo yaburaniye mu hezo ariko asohotse mu kiganiro yahaye ufite umuntu waduha detaye kwiburanisha ryagenze ntabwo ari ikibazo cya detaye wenda ndaza kugerageza ndebe ko nza kubona icyo bita umwanzuro w'umushinjacyaha aba yashyize muri sisiteme ariko icyo ndimo nshaka kubaza uyu mwana uyu mwavoka asohotse avugana na mugenzi wacu jean paul ugeze yumva avuga ati twatanze inzitizi ku myaka ahubwo yavuze ngo umushinjacyaha amusabiye imyaka icumi ngo areke kuko ari umwana kandi wabishowemo n'ababyeyi be dufite icyizere ko ibi amategeko azabona ubutabera ntabwo iyo agexpresiyo ntabwo ishatse kuvuga ko ari umwana nyine uri munsi yo gufungwa uri munsi yo gukurikiranwaho nk'uwakoze icyaha ya cumi n'ine mu by'ukuri twese ni amakuru arimo kuza tujyaho tutazi ngo bimeze biti ariko buri muntu abonye indi dokima byadufasha kumenya umushinjacyaha yamureze murezi ate afite imyaka ingahe kuko ntekereza ko mu rubanza ikintu cya mbere kuko uyu muntu ari umwana akinjira ikintu cya mbere umushinjacyaha abanje gusobanura ni ikigero cy'imyaka kuko umwana niba nkuko metero abivuga munsi ya cumi n'ine ikurikirana ry'umwana mu butabera rirahagarara kadutanga urugero nk'abana bavugaga ko baregwaga icyaha cya jenoside bavuzaga induru bakavumbura abantu ntuzi zo ko haba ikigo cyo gushyiramo ababana ariko nta cyano ritabwiriye u rwanda nkuko abyara urabona nk'uyu mwana niba acuruza ibiyobyabwenge nkatuvuga ko na muri umunani nyina yabimuhaye akamubwira ati byane kuva hasi cyangwa mpera nakora aho ku muryango amuhanga yitwa ko arimo gukora icyo gikorwa ariko ntabwo azi ingaruka n'inyungu birimo w'icyo akorana aratuma niba rero no mu gihe cya jenoside umwana ari hariya bakamubwira bati muduhigire aho bihishe akavumbura abihishe bakabica uriya mwana arimo arakora icyo umuryango urimo ukora cyangwa uwamutumye ariko mu by'ukuri we ntabwo arimo ubwonko bwe niwe urimo kumubwira iki icyo akora abo bana rero iyo bazaga bakavuga ati yavumbuwe na runaka babicira hari n'abana ariko iki gihugu simba bishyiye isi hari ibintu itunze byari bikwiye kuba bituye mu kidaturwa hariho n'abana babwirwaga n'abantu bafite itica runaka umwana agakora icyo kintu abo bana rero bose barafashwe bari munsi ya cumi n'itanu begeranizwa mu kigo icya mbere uriya mwana aba afite ibintu bibiri wubwe ikintu aba yarakoze iyo atangiye kubona isi yose ivuga ngo ni ishyano ni ishyano arahungabana arapfa na ubwe kuko ariyo ibibazo ati eee ibintu nakoraga abantu bose ni ukubabyita ni ukubabyita kuko ntabwo yari afite amahitamo dayihita yumva ko nta muryango afite yo gukuriramo nugicibwa deje kurya atangiye we yatangira kuvuga ati abantu bose bazajya banyirukankana nijya no ku ishuri abana baza arahungabana ikindi kintu nagaye muri iyi nkuru muri izi nkuru z'uyu mwana uyu mwana ko yari yaje niba bafata umwana kuki ifoto ye irimo kuzengerera icyaka biri kuki barimo kuvuga amazina ye gushyira mu muhezo ari mu nyine oya twese icyo nemera dukwiye kuvuga ngo hari umwana twahimbye wenda jonata uri mu kigero cy'imyaka cumi n'itatu na cumi n'ine wenda kuko dushidikanya kuri iyo myaka yaje mu rukiko byaba na ngombwa uyu munyamakuru wa foto ye niba ashaka kwerekana ko yambaye ipingu iki gice cy'umutwe w'uyu mwana ntitukibone none uravuga ngo nubwo atabareba ariko reka nkubwire nibyo ariko uyu mwana bamuzi bamumenye

ariko iyi foto nta kibazo zitezwaho aha mu rukiko hari muri videwo nabonye hari aho kagaragara umunyamakuru yagerageje kumuhisha ariko intuzi yishyiza mu gituza isura irasigara aza kuyizamura niba habaye nk'ikibazo mu kuyeditinga gusa ngewe hari amahame y'itangazamakuru mbambo namwe namwe ushobora gukuraho uyu mwana arafunzwe mbere nk'icyaha kimwe umubabaro wenyine uri ku mutwe we ariko banza twumve uretse twumve reka twumve iki turi irihame uyu mwana ntabwo ari indwara afite ku ijosi ngo turashaka kuyerekana kugira ngo minisante umutima wayo uhaguruke n'abandi bantu tumuvuze igisabwa ni uko tuvuga ko ari mu kaga uyu mwana ntituguhishe amazina ye na enisidi none kuri uyu mwana ariko kankubazi iyo bafata umugore ungana nange iyo yafashwe ku ngufu bakamuha kode uyu mwana niwe udakwiye kode no mu rubanza rwe mu rubanza n'ibindi hakwiye kuba harimo kode bakavuga ngo uregwa kode bakayivuga uyu mwana ntako kwambara kode niba bafata umuntu w'umukecuru ngana nanjye wamubyara bakambara kode kuko nakora icyaha cy'urukoze asomye uyu mwana se uretse gato uyu mwana ko yashowe muri iki cyaha n'ababyeyi be mucamanza n'urukiko bashobora no kuvuga bati turamukatiye koko niba afite imyaka yo gukatirwa bamara kumukata kuko baranemera icyaha nk'uko umwavoka yabivuze ariko bakaza bakareba bati reka uyu mwana niho tugira dute bakanaba banamurekura n'ubwo amategeko yagize atakamuha ikihano gisubitsa ngo ajye kwiga kubera ko uyu mwana mirongo inani ku ijana nta ruhare abifitemo kabone n'ubwo makumyabiri ku ijana yemerera ko yakoze icyo kintu sibyo ariko none se namara gusohoka akajya kwiga ko aricyo wenda uri bumure kuri agamije uyu mwana azajya ahagarara ku ishuri ati umunsi yasohotse saza kwiyamamaza tubwira ukuntu hari inyangamugayo azadufasha guteza imbere ntituzazana videwe bavuga ko acuruza urumogi nyine hari utuntu tubona tukabona ntacyo tuvuze kuri media ariko wajya kureba ukibaza ngo hari inkuru umunyamakuru w'umukuru yigeze kutubwira yigisha ikintu cyo kuvuga ngo kabone nubwo umuntu yaba abyemera ariko we nk'umunyamakuru umutima ntama wawe ukubwira icyo ukwiye gukora umukecuru araza ati igishumba cyo kwa naka cyaje kiramfata kiransambanya ariye sura ivuga ibintu byose umunyamakuru akamanza ati se dutugutangaze ibintu tubivuge ati ni mu bivuge ntacyo kiragisambu rwose umukecuru yababaye haragiye umunyamakuru ngo atambutse inkuru nkuko bimeze inkuru igitambuka abana ba wa mubyeyi n’isi isi ubutaka batatse radiyo bati tukurege ntasoni bati nibyo hari amahame wagombaga kubahiriza bya bindi byose twavugaga umunyamakuru yarokowe uko afite afitijwe abaza umukecuru ati tugutangaze n'amazina ati ni muyatangaze isi yose imenye iki kintu ariko igituma uwabivugaga wakorewe icyaha yari afite umubabaro nyina akumva ntacyo agisigaje sibyo ariko we w'umunyamakuru konsiyanse yawe yakubwiraga iki wumvaga ko ko uwo muntu wakorewe icyo kintu ntacyo ashigaje nyina w'abantu nyirakuru w'abantu gusa uru rubanza ruzasomwe ejo ariko urubanza nubwo rusomerwa mu ruhame ngira ngo sibyora niko amahame avuga amahame yo gusoma urubanza urubanza rusomerwa mu ruhame ariko urw'uyu mwana sinabimenya turaza kubaza abanyamategeko batubwire ruba rusomerwa mu ruhame sibyo uru rubanza najya kurwumva kuko umunsi wo kubura nawo n'ubwo rwari mu muhezo wenda abantu bari bujye hanze bagategereza avoka ariko kugira ngo twumve imiburanishirizo y'uru rubanza ukuntu iba iteye n'abantu bashora abana babo mu biyobyabwenge tubaha amakuru cyangwa mu byaha iyo ugishobora gushyikira umwana we n'abandi bana bashobora kudukurikira bamenye ko umubyeyi ashobora kugukoresha icyaha kabone n'ubwo waba uri umwana abana batangiye kugiraho ubwenge batangira kwiga kwiga amahitamo uru rubanza rushobora kubisoma gusa isomo ntekereza rikwiye gukomera bamuhana batagira bate ariko ubutabera buhagarare mu nyungu z'uyu mwana kurusha kuri ku cyaha cyabaye pe uyu mucamanza b'umunyamategeko kandi ufite agaciro ku mwana imiryango itari iya leta mukwiye kuba mwese yayo ndivuga ko irengera abana ni leta mukwiye kuba mukikije uyu mwana muri aya masaha ibyo metere gatari yavugaga byari byo kuvuga ngo yafunzwe igihe kinyuranyije n'amategeko muri kasho yabagaho bagaho turumva niba mama we afunze ababyeyi be yarya giki uriya mwana aryama ate yambara ate bya bindi byose munakurikirane nakurikirane muri ibyo bintu byarakurikijwe ese muri kasho zacu zari ibyo bintu byitabwaho niba bititabwaho se bikorwa nuko no cyangwa twabivuga ntibyumvwe ntihari ubwo abantu bazira ibyaha bitari ibyabo birenze ni ibyo bari kuvuga ko icyaha gishoyemo n'ababyeyi ariko kuba umwana yafungirwa urumogi rwageze i nyamirambo rwarenze nyabugogo rwarenze ku mipaka uru rumogi ruva aha turaza gusoma bibiriya nkora abana gukirangirwa kwa basi reka twambuke iyi isaha ni itatu ngo abakoresha imbuga nkoranyambaga bokeje igitutu ubushinjacyaha hanyuma buza kuri twita busobanura ko uyu mwana arengeje imyaka cumi n'ine binyuranye n'uko abantu bari bakomeje kuvuga ko afite imyaka cumi n'itatu kandi itegeko rikaba ritanga uburenganzira bwo kumufunga ndetse no kumukurikirana nk'umuntu ufite imyaka cumi n'ine wakoze wakoze icyaha ubushinjacyaha rero bwavuze ngo iyi ngimbi ivugwa yavutse muri bibiri n'umunani ikora icyaha mu gushyingo kwa wa bibiri na makumyabiri na kabiri ubwo rero yari afite imyaka cumi n'ine hashingiwe ku itegeko umwana w'imyaka cumi n'ine aryozwa icyaha ubwo yabazwaga mu gihe cy'iperereza ndetse no mu iburanisha mu rukiko yemeye ko yagize uruhare mu gucuruza ibiyobyabwenge bya narikotike murabizi ibingibi narikotike ubwo ni ubwoko bwabyo ubwo ni ubwoko bw'ibiyobyabwenge narikotike ni uko bavuze rero hanyuma mama we rero afungiye nyine muri gereza ya nyarugenge kubera icyaha yahamijwe cyo gucuruza ibiyobyabwenge akaba ari na bimwe mu byatumye abantu barushaho kumva kuzamura amarangamutima bavuga ko uyu mwana ubwo afunze nta kirengera yinda gifite maze batangira rero kumukorera icyo wakita ubuvugizi ariko ubushinjacyaha bukaba buvuga ko ikintu cya mbere n'ubwo arengeje iyo myaka amategeko akwiye kureba icyo agira ateganye ariko nanone uyu mwana niba murekura ntiharamuke habaye uburyo bwiza bwo kumurekura kugira ngo akomeze yige akwiye kurekurwa ajya mu maboko yandi nasubira mu rugo mu minsi itaha afite imyaka cumi n'umunani izarenga ibe cumi n'icyenda noneho mu mufunge byuzuye kubera ko mwamujugunye n'ubundi muri ryarimbu kiro yararimo ntekereza ko kumufunga no kumurekura byombi bikwiye kureba ikiri bumufashe niba banamurekuye bamufashe kumushyira muri bya bigo birera ariko byigisha niba ababyeyi be bafunze ikindi cya kabiri usibye uyu mwafunze bari umuna be bo barihe ibyo bintu akarere akomokamo kakabaye kibaza iki kibazo bo barihe ubu niba umuryango wafunzwe akarere ka nyarugenge kavuga ikize nk'icyo mvuga nyine niba uyu mwana avuka mu muryango urimo abandi bana batatu wenda basizeyo babarebe bato bo barihe ntibaba bari muri marine zirinyabugogo mu minsi mike ntibaza kuza mu batera ibyuma cyangwa bari gucuruza urwasigaye cyangwa acuruza urwasigaye ntekereza ko uyu mwana akwiye kuba ahagaze mu kigo cy'abandi bana benshi niba umwana ari muri zone yakaga kaga nk'iyi yashyizwemo n'umubyeyi mu gihe umubyeyi noneho umwana amufunze bikagera n'aho n'umwana afungwa abandi bo bari he ubundi umwana ni uw'umuryango ariko uyu muryango watakaje inshingano umwana asigara ari uwa leta si byo noneho niba ababyeyi n'imiryango batakaje inshingano umwana n'indi umufite nyakubahwa meya wa nyarugenge uyu mwana bamurekura bamufunga abagenzi be bandi bo bariho niba mutarimo kureba aho bari bakaba badafite n'umuryango wafashe inshingano za kibyeyi ngo umwiteho ubiteho abasigaye niba bahari ni umwaka utaha mu rukiko tuzongera kubona y'umuvandimwe w'ubururu dushobora kutamubona yaregura umujyi ariko dushobora kumubona yateye umuntu icyuma dushobora kumubona se muba mwerekana mwafashe nyabugogo batagira aho baba cyangwa bagiye iwawa cyangwa bagiye iwawa banamufunze ariko kiriya gereza y'abana n'ubundi bariga ikindi kintu kuri iriya gereza y'abana nta cyiza cya gereza ariko ifite nibura bike wayashami nyamukuru kuri radiyo disi ntiyatubwira ati nta cyiza cyagereza muze murebe gereza nziza bujurije abagore imuhanga imuteye ni muhanga cyangwa ku gikongoro nyamagabe ni muze murebe gereza nziza yuzurijwe ababyeyi iyo komenti si ndi buyikoreho ntiyihorere arimo icyo nshaka kuvuga ku igororero rya nyagatare nibura abana bahari bariga sibyo icya kabiri biba batandukanyije n'abandi bantu bakuru bose nta muntu mukuru bayo abakuru ba nyine ni ababitaho iyo bita ingaruka ingaruka zirahari kuko bafunze ariko bitandukanye niyo babafungira mu bantu bakuru ntibige kuko bariya bana bariga bagakora ikizamini cya leta cya kinduzi gisanzwe kandi utsinze aba abugura n'inamahirwe yo guhita asohoka uwo watsinze arangije sinya sigisi ajya muri kaminuza utonde rurasohoka bakaba arikura niyo atararangiza igihano niyo atarakirangiza nyine ahabwa imbabazi na perezida